Barakagufatiye. He. Ni fire. 师姐，快发天雷火！ Ati mugahambire vuba. 不会，坚持。 Ati ntabwo nabibasha. 师姐，快给师傅发信号！ Ati senior sister, ikimenyetso master wacu. 姐，什么都劳烦师傅，要我们何用？ Ati buriya ntabwo ariyo tuzadukenera kanze gutanga ikimenyetso. Umukobwa hano yahise abanaga. Mu kujya gufata urafata, ufata iki? Hehe. Yagukuriyeho imbaraga, atangiye kudukora tudahari. 他们不会不懂，不会不懂， Abo basinze. 必定是我们的囊中之物。 Ati ntabwo twiteguye kuba twafata Peach Blossom Spirit. Ni uno mukobwa wari kuvuga yatangiye kubakunigira atabakozeho. 来，喝。 Ati tunywe, haranywa n'abandi bose barangiye. Kumbi ka kantu yashushanyije ku mukobwa hano karatse. Wibuka ngo igihe umukobwa azajya aba ari mu bibazo, kazajya kakahita abibona ajye kumutabara mu gufungura inzira hano. 喝到 Ati nasinze, cyasinze byo. 有请坚持住， Ati Young King bamuhambiriye. 有请来了。 Young King ati ndaje. Yahise agufungurira inzira na bya bigoryi bamukurikira bahise bagera hano. Ati hagarika ibyo ngibyo ibyasinze. Ati ni mwiza cyane. Hano bahise bagutangira sinyari. Umukobwa ararakaye, bihita bisubirayo byiruka. 看见啥了？ Ati ni ibiki tubonye? 跑脱了我们。 Ati twasinze yiyahu. 我来了。 Ati Young King ndaje noneho agufungura inzira mu kirere. Hey, yaraguhanukiye agwa hejuru ya kori ka gakobwa. 有请，没事吧？ Ati Young King umeze neza? 有没有事？ Ntiwakomeretse? Akamuguhaguruka hari uwaje ahita agakoraho abese mwenyewe yarahakugereye asanga Young King bamuteruye. 昆仑拜访下清华， Ati munkurikire tujye gushura Chairman Jing Hong. Wibuke ubu ni ubwoko buzirana. 萧何， Abayimeyi. Ati ziyawe. 话是不是真的？ Ati abese biravuga ni ukuri. 为弟子 Ati uri mu rukundo 先挂口。 n'umunyeshuri wa Yimeyi. 我那 Ati master ntabwo ari byo. Ati nashaka kumutabara gusa. 他说的是真。 Young King. 菊燕， Jian. 是师傅。 Yego master. Jian yakuyeho igiti batangira kugukubitira. Young King bamuhasi ikiboko. Hey! Icyo kiraterwa kubera akundanye n'umunyeshuri wo muri Kununani. Ati ndabyemera byose. 我一直追求幽青师妹， Ati igihe cyose nakundaga Young King, ati ariko ntiyigeze abyemera. 但她没有任何 Ati kubera urukundo rwanjye rw'ubusazi. 师太， Ati ndabinginze mumureke. 跟她没有任何关系。 Aba ari jyewe muhana. 有情， Young King. 他说的属实吗？我小何确有私情， Ati sinshaka kubura ziyaho he. 不责罚。 Ati nanjye muhane. 萧何， Umukobwa nawe yemeye ko. 昆仑士庶，却不洁身自好。 Ati wowe. 我现在 Ati guhera ubu 在昆仑列祖面前起誓， Rahiye imbere y'abakurambere ba Kunurani 袁佑 ko nuramuka wongeye gukundana n'umunyeshuri wo muri Yimeyi 六 bazaguhana. 打！ Uranyumva? Umusore yanze kurahira. Jiyani ikiboko cyaramubonye. Hey, murihangana k'amajwi kaje kuri kopi original. Umukobwa igiti ikiboko cyaramubonye. Hey. Ziyawuhe yabonye umukobwa amerewe nabi, arazira kuba yarakundanye n'umunyeshuri wo muri Kunurani ariwo Ziyawuhe. Ati muhagarike. Murihangana k'amajwi. Umusore yemeye kurahira, yamanitse ikiganza ati njyewe Ziyawuhe kuva muri Kunurani, ati ndahiye imbere y'abakurambere ba Kurani ko nta mubano nzongera kugirana na Yang King. Ati ninamuka nenze ku ijambo ryanjye nzahanwe bikomeye. Umusore byarangiye yemeye kurahira. Hano yari akomeje kwibuka amagambo ati nongera kugirana umubano n'umunyeshuri wo muri Kunurani Yang King, ati nzahanwe. Ni Yang King uri kubyibuka. Hano baba basenga. Abashinwa bagira imana nyinshi. Agahinda ni kose ku mukobwa. Yakomeje kuza areba akantu yari yamuhaye. Okay. Tukugarukire hano. Hari uwakuziye hano. Hari ibyo yatangiye guhuza. Hari ibyo yagukuriyemo hano. Ntagaragara. Hano hari uwasinze. Wibuke ujya usinda. Ni Ziyawuhe. Yarongeye kuzira ku gituro cya Master. Hey. Arongera aza kwanywera. Ati Master. 大师兄， Ati kuki mukuru wanjye mukuru yabikoze? 那你现在好了， Ati none ubu 我可以天天陪着你了。 Ati nzajya mba ndi hano. Hey! Hari uwakuziye. Ni wa muntu twabonye utari kugaragara mu maso. Yakuziye ku gituro cya Master wo muri Kunurani. Ziya we yarasinze, ntiyabashije no kubura umutwe ngo amurebe. Hey! Yagukuriyeho talisman. Yakuzamuriye igituro. Hey, ahita agufungurira. Yakuziye kuri Master. Hey, hari ako yamushyizemo. Hano hari uwakangutse gutyo. Master, chairman, ngwino rero hari ibintu byabaye. Ziyawuhe bamugufatiye bamukumeneraho amazi. 你做到底做了什么？ Ni ibiki wakoze rino joro? 给师傅扫墓啊！ Ati nari ndinze igituro cya Master. 见了。Ati master yarabuze, umurambo wa master yarabuze iri joro. 这是怎么了？ Master, ni iki cyabaye? 犯了戒律， Umusore wibuke ntabwo yabonye uwamutwaye. 失足守墓。可你 Wananiwe kurinda igituro cya master, ugomba guhanwa. 我不知道。 Master, ntabwo mbizi. Ceceka wowe. 先把他押到四国衙。 Ati mumujyane aho duhanira mu gihe ategereje ibihano bye. Hey, kiboko hari uri gukubitwa byo. Hey. Umurambo wa master wabuze umubiri. Hano hari uwari uri gusenga, kumbi nawe ka kantu uzi yari yamushushanyijeho karatse. Wibuke umwe muri bo yari mu byago no kundi karaka. Wibuke baratandukanye, yabuze icyo akora, nta kundi yakomeje gusenga. Tukugarukire hano. Hari abari kugukuburira, ni abanyeshuri bo muri Kunran. 包子， Ati Bawuzi. 师傅什么时候能回？ Ati master buriya ari buze kugaruka? 不知道啊。 Ntago mbizi. Master wabo yabuze, umubiri wabo wabuze, kumbe hari uwakuziye. Hey, iryo jwi ukiryumva ya nkota. Ibuke hari inkota yaje ibacamo. Ati reba master, grand master, master mukuru. Kumbi master yaraje. Ati mubure mwese. 快去找师傅！ Tujye kureba master. Hey, hey! Master 师傅， agufitiye inkota hariya, si ngombwa ngo ayikoreho. Bagufungura hano bari bafungiye master. 师傅，师傅，是师 Ati master, grand master, master mukuru yagarutse mu buzima. Hari uwari ukimubaze inkota nuko yayikuyeyo. Hari uwakuziye. 师傅， Jing Hong. 我们幽冥转世， Ati Jing Hong, hari umuntu wangana mu buzima. 快找出是 Yakoresheje reincarnation magic. 昆仑教。 Ati shaka uwo murozi, ati cyangwa ntubashe gutabara kurani. Hey! Master hari uri kumukontorora. Inkota yinjiyemo hariya. Jingungu yaraje arabura. Mu kujya kwataka master yohereje ya nkota ye, mu kumucaho yarayifashe. Inkota iba ifite imbaraga, iramukurura mu kugira ayiparira hano. Master ayikontora arayimwaka. Hey, mu kumubaga arabura, nuko yayifungishije inkota ye. Inkota by'iba ifite imbaraga, master mukuru ayikontora atayikozeho, ayifungira hasi. 师傅，师傅， Ziyawe yabonye master. 我身体不受控制，不要过来！ Yarababwiye ati ntabwo uri gukontorora umubiri wanjye. 你先走开！ Ati mutaze hano. Jingungu yarababwiye ati muve hano, ati nta mwanya mfite wo kubasobanurira. Hey! 不要过来！ Ati wiza hano. Nuko umusore bye kwepa yarakwebye inkota yaraje. Ziyawe yari imurangije. Jingungu aratabara. Hey, yahise amuguterera ikiganza agwa hakurya. 师傅， Yahise agukuriraho imbaraga hose, ahita ahafunga. Yahise abafungirana mu kugenda, imbaraga zirabakubita. 没用的！ Ati Jingongo ntabwo biri bukore. 我知道谁把你变成这个样子，我肯 Basi sinshaka ko hari n'umuntu n'umwe wongera kwica. 定尽心 Ati uri kugukontorora wese ndamwica. Ati ntabwo wansinda udakoresheje Fantine Miro. 不能超生的，只有这样才能救昆仑。 Ati muri ubwo buryo ntabwo uri butabare Kunlun. 第一次下不了手， Ati master, ntabwo nabikora. Hey! Zeni kuva muri Zeni Kina Entertainment nuko umusore abura. Hey! Master we natuma unabwegera. Master kujya gutera umugera mu master arazibukira, yohereje ya nkota ye. Hey! Jingungu yari imutwaye ijosi. Master kigenda bamufungiranyemo hano. Ukoresha izo mbaraga turamuzi, nta wundi ni Yabesi. Hehe. Abesi yakuviriyeyo. 不必多说。 Master, sinshaka ko unsobanura byinshi birenze ibi, ndabizi. 有情， Yu King 有情， ntagishaka no kwikoza ziyaho. 师傅的功力远在我之上， Ati master afite imbaraga nyinshi zirenze izanjye. 除梵天境 Ntabwo ndi bumubashe kumuhagarika igihe kinini. 师傅会灰飞烟灭的。 Ati we koresha Fontaine miri ziyaho. Ati master arabivu. 了，大 Ati wiba umunyantege nke. Atekereza, tekereza neza. 别犹豫了， Ati Jingu, wiba ikigwari. Ati tsinda vuba. Master yagize gutya gukuraho imbaraga, ese asenya za mbaraga za abese zari zimufunze. Ati murinde chairman. Abari bavuye baje kurinda chairman, master ni amasegonda make kubashyira hasi. 还愣着干什么？ Jingo w'ikigari, koresha Fontaine Milo. Musore yabonye nta kundi byagenda, yagukuriyeho Fontaine Milo. Ati musaza wanjye mukuru, ati wibikora, ati uraza kwica master. Niko ziyawe yari ari kubwira Jingungu. Yagufunguriye Fontaine Milo. Wibuke uko Fontaine Milo ikora, ihita iguhindura ivu ugatumuka. Umusore yaje kureba master. Wibuke master yapfuye ari we yitangira. 师傅，师傅， Ati master. Musore byo yarababaye. 师傅， Ati master. Ati hey. 不到你还是不听， Ati sinakemera ko na n'ubu utacyumva Jinghong. Ati master wigenda. 其实你每次到我坟前跟我说话， Ati uzajya uza ku gituro cyanjye tuganire, buri jambo ryose muzajya umbwira nzajya ndyumva. 还能再见。 Ati ariko sinakwemera kukubona nanone gutya natuje. 你要像以前一样，尽力辅佐你。 Ati mu hazaza Jinghong ntabwo azabikora wenyine, uzamufasha. Master ak'ubuzima kari kugenda gashira, nuko ibye byagenze. 师傅， Fontaine Milo Jingongo yarayigufatiye tayari, akiyifata ari amuturitse inyuma amutera inkota. ABC ABC Jingo yagiye hasi gutyo. 师兄， Tayari Jingongo nawe. Abesi yamuteye inkota. 计划当 Abesi ati buri kimwe cyose ubu ndagifite mu kiganza 转 cyanjye. 生术是我练， Ati nanjye nitozeho reincarnation magic. 玉清子也是我复活。 Ni nanjye wagaruye 知 master wanjye mukuru mu buzima 东西 kugira ngo mbone iyi Fanten Mirror. 天境， Namugaruye mu buzima. 只有拿到了梵天圣母的元神智魔石，我才能统一仙魔两界。 Ati iyi Fanten Mirror ndashaka guhuza isi y'abapfa n'abadapfa. Ati master, ni gute wakora ibyo? Niko Young King yamubwiye. 统一了仙魔两界，你 Ati Young King, mbere ko muza amasabiri 将 y'abapfa n'abadapfa, 起王。 Ati ugomba kuza ukajyana nanjye cyangwa ukapfana n'abakurani. 师兄，听我说， Young King yasigaye hano. 听我说， Yabwiye ati Ziya, ati nyumva. 昆仑就交给你了， Ati nkushyize mu maboko yawe Kurani. 不可以不行。 Ziya aramubwira ati ntabwo niteguye. 还有，我不想像师傅那样。 Ati kandi nanjye sinshaka ko baza kunkontora nk'uko bari gukontora master. Nsezeranya. Jing Hong yari ku mwuka wa nyuma. 我答应你， Yaramusezeranyije. 师兄，师兄，上 Tayari Jing Hong nawe yavuye mu buzima. 阿和，你要主持大局啊！ Ati haguruka, ufite inshingano nyinshi za Kurani. Abamasita bombi, ati na musaza wanjye mukuru. 做些什么呢？ Ati ni gute ibi bibaye? 现在应该率领昆仑把梵天镜夺回来。 Ati ukwiye kujya kugarura Fantene muri ugahura na master wawe. Young King niko yari ari kumubwira. 你就是个废物！ Ati uri mwiza, ariko ati nta kintu ufite, uri ikigwari, nakwibeshyeho. 你师傅和师兄什么了吗？他们为了保护你们牺牲自己，他们为了什么？而你呢？ Ati ibitambo byose byatanzwe. 去， Ati nta n'ukuntu wabihorera. Ati nubwo napfa, 愿意跟你死在一起。 ati ngiye kubikora njyenyine. Young King niko yavuze. Yafashe umwanzuro wo kujya kugarura Fantene Mirror. Abese ngo agiye guhuza isi y'abapfa n'abadapfa. Ziyaho yasigaye hano mu gahinda. 走，师傅， Reka tugende. 是我们去。 Ati ntabwo yagenda. 师傅， N'abanyeshuri be baramusize bajya kureba ko bagarura Fantene Mirror. Ziyaho he yarababaye. Yarababaye, agahinda karamwica. Nuko yashyinguye mukuru we Jing Hong, nawe ya roho ye yazamutse nk'igisiga. 昆仑就交给你了。 Yibuka amagambo amubwira ati tugusigiye Kurani n'abantu bayo, turabigushinze. Niko master yabwiye Jing Hong. Jing Hong nawe abibwira Ziyawe. Abese 你们心中 aturi udapfa ariko w'intungane. 相一统三界， Urashaka guhuza amasa atatu 你们就能控制得了一切。 ngo ugakontora buri kimwe cyose. Kiraseka, hari ijwi yumvisha hano riraseka, ati ibyo ntibyakunda. 不是，知道。 Ati ndabizi, ngomba kubimenya ari uko nagerageje. Imirabyo yatangiye gukubita, ikirere kirahinduka. Abesi agiye guhuza isi y'abapfa n'abadapfa. 我们来晚了， Twakererewe. 那怎么办呀？我们也打不过他们呀。 Ati uriya ntabwo yadutsinda, ni umukobwa. 你说什么呢？说的不对呀、昆仑众弟子们， Abanyeshuri ba Kurani, mugiye gukurikiza itegeko ryanjye. 给掌门 Ati twatake tujya imbere duhure chairman 报仇！ na master mukuru. 什么时候掌门了？ Ibyo nubikora rero tuba chairman wa Kurani. Hari uwakuziye Ziyaohe. Nawe yabonye koko bikwiye ko yahorera umuvandimwe we, agahorana na master yakuviriyeyo. 阿和， He. 连我心爱的人都保护不了， Ati niba narinda uwo nkunda, ni gute ntazabasha kurinda abantu banjye? 昆仑众弟子听 Abanyeshuri bo muri Kurani, munyumve neza. 一下那个老妖婆 Mugomba gukurikiza itegeko ryanjye. 收了玄天。 Ati dufate Abesi. 众弟子听令， Yego, chairman. 随我一起消灭魔族，拯救他。 Ati namwe abanyeshuri b'imeri, munyumve. Ati twatake turumbure kiriya kibi. Nta wundi bavuga, ni ABC. Hey! Zeni kuva muri Zeni Kina Entertainment niwe uri kukakugezaho. Mwibutsa, nimba aribwo bwa mbere ugeze hano, kora subscribe. Utuntu nk'utu tw'ubwenge ntitujya tugucika. Mu kugera hano, ABC bamushyize hasi. He, Kibaho yakugarukiye. Menya muguzi isi y'abapfa n'abadapfa. ABC bitamugendekeye neza. 你们 Muje kureba uwo. Ati muje kureba uyu, uwo ni Kibobo. Hey! ABC banagaho. 师傅，师傅，师傅，师傅，师傅，师傅，师傅这一生 ABC ati mu buzima bwanjye 壮大， yashakaga ko Yimei ikomera, ikajya itsinda Kurani. 谁曾想知你成魔？ Ariko sinakemera ko ari uko ubigenza. Nakoze ikosa rihambaye. 大罪，有请 Yukingi 夺回梵天界，定要屠尽。 Ati nsezeranya kuri burimbure kiriya kibi. ABC tayari nawe ko ubuzima kari karimo kararangira. ABC nuko yaciyeho. Yo King yarababaye, agahinda karamwica. Gusa ABC niwe wabyikururiye, ajya gutwara Fantene Milo, 此以后 akagarura Grand Master w'abakurani mu buzima. 再无 Garashaka guhuza amasa atatu. 玄铁， Kibaba bati hagati ya Kurani na Yimei ntibizongera kubaho. 我再动手。 Ziya aramubwira ati zana iyo Fantene Milo 范 cyangwa mbyikorere ubwanjye. 有本事 Kiba aramubwira ati Fantene Milo ngiyi hano, ngwino uyifate. Bakuyeho inkota. Abayimeyi bakeya n'abakurani. Hey! Fata ishoka! Umva inkota! Intambara byo yarakomeje. Ziyaho he! Yagukurireyo ya nzira ye, yafunguye inzira. Aba yifunguye impande ya Milo. Aba yatse Kibobo. Yaramukarazanaga hasi. Akandagira ibifu. Hehe! Fantene Milo byarangiye bayimennye. 探长，你的徒弟和爱人 Ati igiye kureba abanyeshuri bawe ukunda bagupfira imbere mu maso yawe. Kibobo byo ni umugome. Hehe! Uyu yipeveye umuntu aramwambara. Dore ibyo bavuga ngo kwirenza umuntu. Hehe. Ziyaho ati muhunge. Abakurani batangiye kubakoramo. Wibuke ibi byose bivuye ku makosa ya ABC. Yukingi nawe bamushyize hasi. Wibuke umwe muri bo yagize ikibazo. Kariya gatatu Ziyaho yari yaramushushanyijeho karaka, no ku wundi nawe kakaka, karatse kageraho kazima. Ziyawe hehe. 要知道，在你有危险、有困难的时候， Yibuka abwira umukobwa ati 这样 ati aka kantu ushushanyijeho igihe gisanzwe ntikazajya kagaragara, ariko igihe cy'ibibazo kazajya kagaragara nze ngutabare. 萧何， Ariko ubu ngubu 多美啊！ ntabashije gutabara umukobwa. Hehe. Yatangiye kugutekereza kuri ya mazi. Umukobwa yize kumubwira ngo ni meza, aba ameze nk'ikirahuri. Ati izuba iyo rimuritseho aba ameze nk'indorerwamo. Ziyaho he yaraguhagurukiye, atangira kugushushanyirije inzira. Yagushushanyije inzira ahitanagamo rya buye ry'abadayimoni, kumbi yanzirirwa muri ya mazi. Haya Fontaine Milo yahise ifunguka. Hey! Yagutwikiye rya buye. Wibuke ni ry'abadayimoni bakoreshaga, bose bahise batumuka, babaye ivu, na za ngabo ze zose. Kibaho byarangiye bamukuye ku bintu. Yukingi yakuze kureba umukobwa, gusa umukobwa amenya byarangiye. Hehe. Mwihangana k'amajwi sinjye wakazanye, kaje kuri kopi orojinari. Iby'umukobwa amenya bitaragenze neza. Tayari umukobwa nawe byarangiye avuye mu buzima. Ati kubera icyo utagaruka? Yibuka abwira umukobwa ati nsoma ku itama. Wibuke hano umukobwa yagiye kumusoma, umukobwa arabura. Yibuka amubwira ati tuzashyingiranwa ryari? Umukobwa yamubwiye ati icyo gihe kereka nubanza ukaba chairman wa Kunran. Yibuka ubuzima bwose bagiye banyuranamo. Tayari menya umukobwa bitaramugendekeye neza. Yakomeje kumunyeganyeza. Ziyawe agahinda karamwishe. Hey, kumbe umukobwa ni muzima. Yaramubwiye ati bikomeza kuncugusa umutwe, bikomeje kunyeganyeza umutwe wanjye. Barishimye. Ziyawe ntacyo yari yabaye. Bibutsa ko yari Zeni kuva muri Zeni Kina Entertainment. Akamajwi ko murakihanganira kaje kuri copie originale. Nyamuni nawe yarakuziye, akuzira mu email ati mumeze neza. Aba email baramubonye, ikigoryi bakigukubitiye ingumi. Ati gukubita no kuvuga nabi bigaragaza urukundo. Nyamunini bamukuririye ingumi. Tukugarukira aha nyuma ibyo birangiye. Akavura byo kari karamutse kagwa. Ati musaza wanjye mukuru yibuka nawe icyo gihe Jing Hong niwe wari mu mwanya ubarimo. Abanyeshuri bo muri Kurani ziyaho yahagaritse ikibi arinda n'amasa atatu kubw'irya nino ry'isi n'ijuru. Yaje kuba chairman wa Kurani. Kuva ubu ngubu yarimbuye ikibi. Ziyaho he byarangiye yarimbuye ikibi. Tukugarukire hano. Wibuke umwe yabaye ABC, undi ubu ni chairman. Ati aha hantu ni heza cyane. Ziyaho aramubwira ati uri mwiza kuharusha. Aramubwira ati buri gihe uvuga amagambo aryoshye nk'uko. Barakwereka ikinyugunyugu cyabaciyeho. Akaba kise Wall Heaven, intambara y'ijuru. Aho nizere ko irangiye. Ntirarangira, muracyarya isi. Tukugarukira hano harakuzuye mu buvumo n'ubucurama bwinshi. Nawe yapenga cya kintu Abese yajyaga yambara. Agufite hano n'urumuri. Kumbi ni wa munyeshuri mukuru wo mu ba email. Yakugarukiye ha hantu master we yaje. Hari igituro yagufunguriye. Hey! Ati ngarura mu buzima. Akazina ntako bakise Wall Heaven. Nkeka ko ari nuko kagenze. Kimwe mwese twabanye.